Aruri birasa neza cyokoze mana yanjye. Birahumura neza. Muraho neza mwayikazi bakunza guteka bakunza bakleya mbabazi nizere ko meze neza nizere ko muri amahoro imunsi yo kubatekera igitoki kino gitoki kiraryoha mana yanjye kiraryoha cyane hari ukuntu abantu bakunda kurya amafiriti bakarya amaplante ariko igitoki cy'ifiriti niyo bagitetse ubona bagiteka bya bindi bisanzwe ukabona ntabwo biryoshye niyo giteka amavuta gusa ariko iyo utetse igitoki mu mavuta amaho giteka mu mavuta ugashyiramo sosi tomate ugashyiramo ibitunguru yewe na pavuro ifite wayishyiramo ariko igitoki gitetse gutyo kiraryoha shaho reka rero nkwereka ukuntu ushobora guteka igitoki uyu munsi ndakoresha ikiro kimwe cy'ibitoki cyo tujya guteka ubundi nkwereka ukuntu wateka igitoki kikaryoha n'abadakunda ibitoki umva nubikora gutyo uzambwira kankwereke rero ukuntu tubigenza ni ibintu byihuta ni ibintu bigira vuba ntabwo bigora ntabwo bivuna so stay tuned ubundi nkwereka ukuntu wateka igitoki kikaryoha neza cyane iki ni igitoki aya ni amazi ntibigishiremo kugira ngo igitoki kitagufataho ufata amavuta ugashyira ku maboko gutya kugira ngo amazizi atakujyaho cyane sinzi ukuntu mwega mubigenza ubwo muzambwire namwe niba mubihata gutya agatoki kanjye ndabona kameze nk'akumye sinzi ko gafite n'amazizi hari abahitamo gutonora hari abahitamo guhata ibyakorohera nibyo wakora njye nkunda guhata gutonora noneho kinjira mu rwara neza kuvamo bikagorana kuko nubwo bafite inzara ariko uko zaba zimeze kose gutonora mbona aribyo byagorana kurusha guhata iki ni ikiro cy'ibitoki nicyo tugiye guteka uyu munsi biterwa n'abantu ugiye kugaburira uyu munsi ndagaburira abantu babiri gusa njyewe n'umuntu umwe abana bagiye ku ishuri urumva ko turi babiri gusa igitoki ushobora kugikata uko ushaka ushobora gukata ari kirekire ushobora gukata ari gitoya ariko ntabwo nshaka kugikata ari kinini ari kirekire nshaka gukata ari kigufi gutya narangiza nkakatamo kabiri ni nabwo kinjiramo uburyohe kurusha gifunze uko uzabishaka niko uzabikata pe ntushaka kuzakata nko kwakundi dukata utuzeru gutya uko wabishaka kose nta kibazo ako ndikumva nifuje kubikata gutya uyu munsi ngiye kubanza kubikaranga nitumara kubikaranga ikindi kintu turi bukenere gusa ni uturungo udusereri udutunguru gusa nta kindi agasosi tomate tugiye kubishyira mu mavuta n'amavuta nayashyizeho ubu yahiye amavuta twayashyizeho tugiye kurindira ashyuhe cyangwa se ashye tubone gukaranga igitoki dushyiremo bino bitoki mu mavuta niturangiza tubireke tubishye neza ufiriti bisanzwe akarusho turi bukore turagakora mu inyuma aha nabwo ntetse inyama nzabereka ukuntu njya nteka inyama zikaba ziryoshye kandi utakaranze kubera ko nubwo umuntu atwite ntabwo ashaka kubyibuha cyane ngo arengerane ndashaka kuzabaha ikiganiro muri iyi minsi cyo ukuntu umuntu agomba kwiyitaho ntabwo bivuze ngo tuve kuri tayi inshuti yanjye tugomba guha abana ibyo bashaka
bari mu nda natwe tugakomeza tukikunda, kuko baravuga ngo umubyeyi utwite ntabwo agomba kwiyongera hagati y'ibiro 15 na 16. Iyo wabirengeje uba warengereye, kandi kujya kubikuraho biragorana, no kubikuraho ugomba kubikuraho mu gihe kingana byibuze hagati y'amezi 6 n'amezi 8. Utazumva utwite wumve ko wiyongereye ikiro kimwe ari cyose cyangwa wiyongereye bibiri ari ikibazo. Nurenza 16 nibwo uzaba byabaye ikibazo, cyangwa se nubona gutakaza bikugoye, nzabereka ama tips menshi cyane ababyeyi bitegura gusama, ababyeyi batwite, ababyeyi bafite impinja, mwese gukurikira kuko Claire Mbabazi murasa kunguka byinshi byiza cyane, kubera ko nzajya mbibandaho akantu ku kantu. Kuko nkoze video mbavugaho uyu munsi tuvuga ku mubyeyi, uyu munsi tuvuga ku guteka. Urumva ko ndabafite cyangwa muramfite kimwe muri ibyo. Okay, numva nareba uko bimeze. Turebe uko bimeze. Ibitoki ndabona biri hafi gushya. Icyo nibagiye gukata, icyo nibagiye gukata Claire no kwibagirwa we. Ndabona bimeze neza, ndabona bihiye. Umuntu yabyarura akabikura mu mavuta, noneho tugakora bya bindi bya nyuma. Sasa iyo ngiye kwarura ibintu by'amavuta, ni byiza gushyiramo iswitu kugira ngo inywe ya mavuta, ntibiba ari ibintu bisaye. Urumva niyo mpamvu ari ingenzi. Ntabwo nabyumishije cyane, nta nubwo bisaye, bihiye neza byiza. Nkunda rero bigishyushye guhita nshyiramo akunyu kugira ngo kakunyu kabashe kwinjiramo imbere, kuko hari igihe ukaranga ugasanga akunyu gasigaye kari inyuma, cyangwa se akarungo kari inyuma gusa katabashe kugera imbere. Niyo mpamvu mpita nshyiramo akunyu kugira ngo kinjiremo neza. Turashyiramo ibiyiko bibiri by'amavuta, turashyiramo ibitunguru bibiri bitoya, cyangwa se kimwe kinini aricyo ufite nicyo wakoresha, kuko ibitoki ntabwo ari byinshi, ni kiro kimwe nagiye gukoresha. Bikarangaho akanya gatoya agenda gushya, nibwo shyiramo ibindi. Dushyiremo puwaro, dushyiremo sereri, bikarange iminota nk'ibiri. Nashyiramo akunyu kugira ngo gatungunda kugakoremo akunyu gakeya. Gabanya umuriro dukaranga.
sosi tomate ushobora gushyiramo yose cyangwa igice. Ngewe ntabwo nkunda sosi tomate nyinshi, nshyizemo igice kuko ibitoki ntabwo mbona ari byinshi. Nimba nidakoze ubwo wenda nibwo nakongeramo iyindi, kandi iyo ibayemo nyinshi birasharira. Shyiramo bya bitoki. Ntabwo nkunda bitukuye cyane birimo salisa nyinshi. Shyiraho kariro gakeya kayimeze uko, urabona ko biri kugenda bihindura ibara gahoro gahoro. Wow, ndabona igitoki cyanjye cyahiye neza, ukigaragura muri sosi tomate hagati y'umunota umwe n'iminota ibiri, ubundi tukaba turahishije tugiye kwarura ubundi testing. Birasa neza cyokoze Mana yanjye. Birahumura neza. So ndabona rero byahiye, ibitoki birasa neza pe, amaso araguha, birahumura neza. Nubikora gutya uzabikunda cyane. Reka rero nshimire Imana yemeye ko mbasha kubona amafunguro kuri uyu munsi, ubundi ni testing. Harasa neza. Nkunda rero tuno dutunguru ukuntu tuba twahiye. Hano niho mba mpereye. Trop bon. Biraryoshye pe, ndetse cyane. Ntabwo nari mperutse kurya umvuga ngo ubonye ukuntu rero wateka ibitoki bikaryoha cyane. Niba ukunda ifiriti uzabigenze kuko uzabikunda. Gusa uzirinde gushyiramo sosi tomate nyinshi, ntuzashyiremo inyanya. Inyanya zituma bisaya. Sosi tomate gakeya, udutunguru twinshi. Oh, biraryoshye pe. Kababwira mwakoze kubana nanjye, mwakoze kunkurikira, kuba dutangiye ikiganiro kugera tugeze ku musozo. Dusubire ubutaha. Cyawe cyawe, bisi. Bye.